Ni mu gihe imirwano ikomeje gukaza umurego muri teritwari ya Masisi, aho ni mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Amakuru mashya yageze hanze aragaragaza ko umwe mu bayobozi bakomeye cyane b'imitwe ifatanya n'ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FARDC bamwe biciwe mu mirwano, ni mu gihe abandi bakomerekeye muri iyo mirwano. Aya makuru aje mu gihe kandi hari havuzwe inkuru zerekeye kuri William Yakotumba, uyu ni uwiyita General William Yakutumba. Gusa ni nyuma tumaze kumenya amakuru mashya ahinyuza ibyo mwakomeje kumva hirya no hino ko Yakutumba ashobora kuba yarashwe na drone, akaba yagiye kuvurirwa mu bice bya Bujumbura, arasiwe muri za Uvira. Ibi byose kandi bibaye mu gihe urugamba rwo muri Masisi narwo rukomeje gufatwa nk'imwe mu ntambara zikomeye zishobora guhindura icyerekezo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Reka ya makuru yacu tuyahere mu bice bya Ngururu. Na amakuru aturuka hafi y'ahari kubera imirwano, akavuga ko habaye imirwano ikomeye cyane muri aka gace kari muri groupement ya Nyamaboko ya mbere, ni muri teritwari ya Masisi. Ni imirwano yahuje abarwanyi ba M23 n'ihuriro rigizwe n'ingabo za FARDC, FDLR, Wazalendo n'indi mitwe ibafasha. Ni mu makuru yatangajwe n'abari hafi y'urugamba, bivugwa ko General Mutayomba wa FDLR uvugwa nk'umwe mu bayobozi bakomeye cyane muri uyu mutwe w'abajenosideri yarasiwe muri iyo mirwano hasiga ubuzima. Aya makuru akavuga ko yarashwe amasasa abiri mu gituza ni hejuru y'ibere, ni nyuma akajyanwa mu bitaro byo mu mujyi wa Beni ku mugoroba wo kuri uwo munsi. Hari kandi amakuru avuga ko muri iyi mirwano hari n'abandi barwanyi benshi cyane bakomeretse, abandi bafatwa mpiri, abandi baricwa, ndetse n'umwe mu bavugizi ba Wazalendo akaba yakomerekeye muri iyi mirwano. Ni nyuma y'aya makuru y'ibikomere abasize ubuzima muri iyi mirwano, harandi yatangiye gukwirakwira avuga ko General Mutayomba ngo yaba yaje gupfa nyuma yo gukomereka, ariko kandi amakuru menshi akemeza ko yaguye ku rugamba ako kanya bamujyanye ku bitaro asa naho n'ubundi yashizemo umwuka. Ni mu butumwa bwashyizwe hanze na bamwe mu bayobozi ba M23 barimo Visi Guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru Manzi Wiringarambe, bagaragaje ko Mutayomba yari umwe mu bantu bashinjwa ibikorwa byinshi by'urugomo byakorewe abaturage bo muri Masisi. Manzi Wiri yavuze ko Mutayomba yaramaze igihe kinini cyane ashinjwa ibikorwa byo gutwika imidugudu, gusahura abaturage no kugira uruhare mu bikorwa by'umutekano muke. Yagarutse cyane kandi ku byabaye mu bice bya Kinigi no mu yindi midugudu abaturage bavuga ko bagiye bahura n'ibibazo by'umutekano muke. Gusa kugeza ubu amakuru ku rupfu rwa Mutayomba akomeje gushingira ku byo impande zitandukanye zitangaza, ni mu gihe nyine nta rwego rwigenga ruragira icyo rubivugaho. Ubwo birumvikana ko umutwe w'abajenosideri nk'uko tuwumenyereye usohora amatangazo yemeza cyangwa se bavuga uko bazatera igihugu cy'u Rwanda. Wenda turakomeza dutegereze turebe niba banasohora iri tangazo bavuga ko umwe mu bayobozi babo bakomeye ko yasize ubuzima nyine muri iyi mirwano. Ariko kandi mu gihe bataragira icyo babivugaho, turakomeza gushingira ku makuru yashyizwe hanze na M23 bo bemeza ko bamaze kumuhitana. Ni mu gihe abantu barimo gukurikirana amakuru ya Mutayomba, hari indi nkuru yagiye hanze ndetse irakwirakwira cyane ivuga ko General Yakutumba William uyu nawe ko yaba yakomerekeye mu misozi miremire ya Uvira. Aya makuru yavugaga ko yaba yakomerekejwe n'ibisigazwa bya drone ndetse ko yahise ajyanwa i Bujumbura kugira ngo ahabwe ubuvuzi bwihuse. Ndatekereza ko benshi mu bakomeje gukurikiranira hafi ibibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo aya makuru ko mwayumvise henshi. Inkuru yakwirakwiriye cyane ku mbuga nkoranyambaga, ndetse bamwe batangira no kuvuga ko byaba ari ikimenyetso cy'uko imirwano irimo gukaza umurego muri Kivu y'Amajyepfo, ndetse ko M23 nayo yaba yatangiye gukoresha drone mu kwikiza abo bahanganye. Ariko kandi aya makuru ntabwo ariyo nk'uko tugiye gukomeza tubigarukaho. Ni nyuma y'amasaha make cyane gusa ayo makuru asakaye, William Yakotumba ubwe yahise yahamagaza abanyamakuru avuga ku mugaragaro. Kuwa 31 Gicurasi uyu munsi yavuze ko amakuru yavugaga ko yakomeretse cyangwa se avuga ku buzima bwe ko atari ukuri. Yagize ati nge ndi muzima cyane rwose, ndimo gukomeza kurwanira kurinda Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kandi niteguye gukomeza guhangana n'umwanzi. Ikindi kandi nuko mu ntambara duhanganyemo n'umwanzi twe twishe benshi.
aya magambo yahise ahindura isura y'inkuru yari imaze amasaha ivugwa. Abamwegereye nabo bavuze ko akiri ku rugamba kandi ko akomeje ibikorwa bye nk'ibisanzwe. Ibiro byatumye amakuru yavugaga ko yajyanywe kuvurirwa i Bujumbura afatwa nkatemejwe, kuko kugeza ubu ngubu nta gihamya nyine yigenga yigeze igaragaza ko koko uyu Yakutumba yakomeretse, kandi bikajyana nuko nawe yahise ajya ku karubanda akagaragaza ko ibirimo kumuvugwaho byose kari ibinyoma. Abasesenguzi baravuga ko ibi ngo ni ibintu bisanzwe mu ntambara z'iki gihe, zijyana nuko itangazamakuru naryo ryamaze guhinduka cyane, kandi imbuga nkoranyambaga nazo kuri ubu ngubu zisigaye zikora cyane. Ibindi twahuza n'aya makuru nuko intambara kenshi nanone ijyana n'itangazamakuru. Ni muri Kivu buri ruhande rufite imiyoboro y'abanyamakuru cyangwa se bafite imiyoboro banyuzaho amakuru yabo, imbuga nkoranyambaga, abavugizi n'abakurikiranira hafi bibera ku rugamba. Niyo mpamvu nyine inkuru nk'izi ngizi nazo ziba zikomeje kugenda zijya hanze. Ni nayo mpamvu amakuru menshi asohoka mbere yuko agenzurwa neza, rimwe na rimwe rero ugasanga nyuma y'amasaha make yahindutse, cyangwa se wenda ayo makuru bamaze kuyavuguruza. Ibi rero nibyo byabaye kuri iyi nkuru ya Yakutumba, aho amakuru ya mbere yavugaga ko yakomeretse, ni mu gihe we ubwe yaje kubihakana. Nubwo amakuru kuri bamwe mu bayobozi b'imitwe yitwaje intwaro irwana ku ruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo akomeje gukurura abantu benshi, ahanini bijyana n'urupfu rwa Mutayomba n'abandi benshi bicanwe nawe, ikibazo nyamukuru gikomeje kuba imirwano iri kubera muri Masisi, kandi kabiri no kwibasira abaturage b'inzirakarengane. Ni mu byumweru bishize habaye imirwano ikomeye cyane hafi ya Rubaya, za Nyabyondo, Kinigi, Kanyaru ndetse n'ahandi hatandukanye. Impande zose zo zikomeje kuvuga ko zirimo gutsinda no gufata ibice bishya, ni mu gihe abaturage bo bakomeje guhunga kubera umutekano muke. Abasesenguzi baravuga ko Masisi ari imwe mu duce, cyangwa se ari kamwe mu duce dufite agaciro gakomeye kubera amabuye y'agaciro, ari nayo mpamvu buri ruhande rushaka kugenzura ako gace, kandi imirwano ihabera nayo ikaba idahagarara. Ni mu gihe abantu bakomeje kugenda bakurikirana amakuru yo ku rugamba. Igihugu cyahuye n'indi nkuru ikomeye cyane, cyangwa se y'incamugongo. Ni mu ntara ya Kwiru ubwato bwaruhamye, aho uruzi rwa Kwiru ruhurira n'uruzi rugana cyangwa se rwerekeza muri Bagata, aho ni muri iyo teritwari. N'ubundi amakuru y'agateganyo aravuga ko nibura abantu 11 bapfuye, ni mu gihe abandi 47 bakomeretse, ni mu gihe kandi hari n'abandi benshi cyane bagishakishwa. Iki cyago kikaba cyongeye kwerekana ibibazo bikomeje guhura n'abaturage ba Kongo mu bice bitandukanye by'igihugu, ariko kandi byose bikajyana nuko ari imiyoborere mibi, ahanini idashyiraho ingamba zifatika zo kurinda abaturage, cyangwa se ngo hashyirweho ingamba zo gutwara abantu n'ibintu mu mazi, dore ko inshuro nyinshi zimanuka byagiye bigaragara neza ko zijyana no kuba abaturage badashyirirwaho ingamba cyangwa se politiki zo kubatwara. Ugasanga nk'ubwo ngubwo ubwato bwagenewe gutwara abantu 10 butwaye abantu barenga 50, ari nacyo ahanini gitera izo mpanuka. Ni mu gihe imirwano ikomeje muri Masisi, amakuru agezweho aragaragaza ko inkuru ya Yakutumba ko yakomeretse akajyanwa kuvurirwa i Bujumbura, kayo makuru atariyo. Ni mu gihe General Mutayomba we byemejwe rwose ko yamaze gusiga ubuzima mu mirwano yabereye muri Ngururu, yapfanye n'abandi benshi. Icyakora cyo ikigaragara nuko urugamba mu burasirazuba bwa Kongo rukomeje kwinjira mu cyiciro gishya, aho imirwano ikomeje gukaza umurego kandi ikagenda ikora ku buyobozi bukomeye cyane bw'imitwe irwana ku ruhande rwa leta, udasize n'abayobozi batandukanye bo ku ruhande rwa leta. Ni mu minsi iri imbere amaso azakomeza kureba cyane Masisi kugira ngo hamenyekane uko ibintu bihagaze inyuma y'iyi mirwano ikomeje kugwamo amazina y'abayobozi bakomeye ku mpande ziri mu mirwano.